Amaniga. Ni sawa. Yes man. Buriya ngewe, buriya iyo mvuye mu rugo mba mvuye mu rugo wangu. Ariko buriya ntabwo mba nshaka ibintu byo kwiga, nuko buriya papa aba yabimpatirije wangu. Ariko iyo ngeze ku ishuri iki man, ntabwo mba nshaka ibintu bya fresh. Buriya teacher ntabwo njya mwemera buriya. Ariko nk'uriya muniga prof, njye nta n'ikintu yazambwira. Buriya ndi kwiga, njyewe nta kintu yazambwira. Nigga yanjye se buriya aje nahita namukubita. Njye nta n'ikintu yazambaza njye man. Njye buriya mwa banyeshuri nababwiye ngo mu gihe cyo kwiga muba mufite ibintu murakora, n'igihe cyo gutuza mwagiye mu biruhuko nabwo muba mufite ibintu murakora. Mwebwe murimo ndi kubabwira mukansuzugura. Reba nka biriya muba mukora ni ibiki? Ninde ubivuze mbese? Oya, njye ntabwo nabivuze rwose. We, ninde Njye ubivuze? sinabivuze da, reka reka reka. Hano hari nigga man, yari ibivuze buriya. Wowe taha. Yaba ari Imana. Wowe taha, ujye kuzana umubyeyi wawe. Taha, taha, uzagaruka ari uko ufite umubyeyi wawe, kuko biriya bintu muba muri gukora ntabwo ari byo. Mugatinyuka ngo mwankubita? Mwebwe muba mushaka kunkubita mu bintu. Njye mba naje ndi prof, nshaka kubigisha ibintu byose, nshaka kugira ngo mufate mwige mumenye ibintu byinshi cyane. Gute mwebwe muba mushaka kugira ngo mwebwe mwige? None reba nk'ijambo tuba turi kwiga, ntabwo muba muri kwiga. Kandi se wakoze ibihe bikosa kandi wa Njyewe bari mwana? kumbwira ati prof namusuzuguye man. Wabona ari bya bikosa byawe wongeye gukora. Oya, njye nta makosa rwose ni. Noneho wongeye gukora amakosa, nzakujyana mu gifundi. Njyewe rwose, njyewe ntabwo Tugende numva amakosa byawe. Njyewe nta n'amakosa Umva, nigeze ubikoze ibyo nkora. bikosa nahita nkudonda mugenzi. Njye nta makosa nigeze nkora. Ahita nkwica wowe wongeye kubivuga. Nakubyaye unduhije, uragira ngo uzakure undushya? We ntabwo wari wagera mu gihe cyo kunanira. Teacher. Poro. Salamu. Oya, waka. Ka kari muni n'akadage bana. Wowe, wowe. Njye ntabwo yoya, njye mumbwire iki cyana gisuzugura giti. Iki cyana rero ngenda mubwira ngo asome Ikinyarwanda, byaranze. Ni ukwirirwa yicariye intebe azisurira. Reba Yesu, umva. Nta None n'ikintu se reka na nkubaze kimwe. mwarimu, nkawe uburyo umubona iki cyana, ubundi urumva mwize iki? Mwari mwahereye kuri Yesu. Twize Ikinyarwanda, twiga ubunyano. Ngaho mureke noneho muhe urebe ko ashobora Soma sha, si wowe ujya umbwira ngo uri umuhanga mu ishuri? Si ujya Njyewe nanditse ubunyebwa. Kebaba we! Wabyumvise? Iwa Wabyumvise? siko wacana, nakubwiye ngo ntabwo bakubwiye ngo usome ubunyano. Ugira ngo se Barakubwiye ngo ugire nakubeshya? hano Njye nanditse ubunyobwa. ubunyebwa man. Se umve, wanyumviye? Ni ukwirirwa yicariye intebe azisurira gusa. Reka nkubwire, none se reka nkubwire, we naguhitishijemo ibintu bitatu: kukujyana guterura ibyondo ukaba umuyede, cyangwa se nkakugenda ukaba umufundi, cyangwa se ukajya uyobora imodoka mu muhanda. Urambwira ngo ushaka kwiga, none ni ibyo ngibyo byawe se? Ntabwo nakujyana muri Njyewe ako rwose kazi. kwiga njyewe nzabishobora. Bari kukubwira wandike Azabishobora. ubunyano ngo ni ubunyobwa. Njye nanditse Ubunyobwa ubunyebwa rwose. bihuriye? Reka Umva, nkubwire. wamunyumviye? Wamunyumviye? Niba bikunaniye mbwira nzakujyane mucishe hariya, aho kugira ngo ujye gunsuzugura bene ako kajya ubu Oya, ngubu. ntabwo ari ukugusuzugura. Ariko ubundi reka Umubyeyi. nkubwire, iyi myambarire ibaho, Reba izo nk'ukuntu nyogosho aba yaje. mwigize za nusu. Reba None inyogosho, se reba nk'inyogosho. Reka nkubwire renge, reka nkubwire njyewe, umva teacher, reka Nta nkwibwire. byo guseka. Reka nkwibwire teacher, njyewe nyine ntabwo nkunze kuba ndi inaha. Hari igihe Ndabibona. njya mu bihugu. N'ubundi ubu niwageze nko muri Amerika. Amerika se aho ngaho ni iwacu nyine, niho bapapa banjye bavuka. Nkabibona, reba nk'iki cyana kikagusebya. Ariko Uyu nguyu nguyu aragiye rwose, ahantu nk'aho reka muri nkubwire, Amerika. Nyine njye bundi nkunze kuvuga mbese nuko Akanyarwanda ni gakeya. Nabyumvise Naho ubundi reka rwose. nkubwire, iki cyana cyanjye nakibyaye kinduhije, ariko niba kinaniye njyewe ngiye kukijyana mu bufundi, byibura nacyo kimenye kugira, cyangwa nzakijyane hahandi hose aho nageze hose, ariko bazabanze bagikosora. Ubwo azagira atazi no gusoma se, ibi ni Nicyo ibiki kibazo. Banyarwanda? Kigwa kimbeshya ngo umva sha, niwongera nzahita nkurya ntaroho nta n'agashumi yanjye. Reba nk'ibintu aba akora kuko, reba tuwe tumubwira ngo asome ubunyano yanga. Ngo ni ubunyobwa. Nta kundi. Ati iki Musaha. cyane n'ubundi umutwe wacyo ni ubunyobwa, ariko ubundi iki nta nubwo njye nanakibyaye. Ubundi Iki waragitoraguye. naragitoraguye rwose njye ntabwo Biranasa n'ubundi ntabwo iki ntabwo ukuntu uri nakibyaye. umujene. Ikintu Ariko ubundi we- ubundi Uyu mwana wazamujyanye ku Mbwira we, reka nkubwire, ugasigara ushaka kurwana n'abaprof wowe, nta soni? Nese niba bikunaniye uragira ngo nzakujyane kubebemba? Umva nk'uyu mwana rwose, ibintu barimo ubu, kwiga birakunaniye ko ubu butarimo gusebya umubyeyi wawe. Reka Nk'uyu nkubwire, mubyeyi koko. mu gisigarane nicyongera kuzana ibintu by'ubufuti. Okay. Nzahita nkirya nta roho, nta black 10 yawe. Rwose aba wigendeye. Yego, Musaza, mubyeyi. mbonye usobanutse, umeze neza, nta Njye ubundi kibazo. nageze no muri Kenya. Muri Kenya aho Sawa, hose. sawa, Okay, reka okay. ntahe. Kubwo wakijama we, reba nk'ubu wa mubebi we, reba nk'ibi bintu uba ukoze. Uriya musaza ko mbonye ari umuntu w'umujeni kuko, biriya bintu urimo kujya ukora ni ibiki? Ariko ngewe porofe gusa, ngewe nuko nanze kwirirwa nsererana nawe. Uriya ngewe porofe, ngewe buriya nanaguceka utazandeba kuriya, ngewe mfite n'intege wa mukarita. Wowe ushaka kuzajya Ntabwo wa mukarita, ngewe nzakwita mani ngewe.